Uzagenda ubanza ubigishe Ceceka ariko, kuvuga. Cyangwa duserere njyewe. Ariko rohamo, rohamo. Ariko se reba inyambaro wambaye, wambaye ijipo wagira ngo wambaye Uri ubusa. indaya, wowe uri indaya. Wibeshye njyewe. Wowe urimo kwibeshya. Wibeshye njyewe. Wowe ntabwo urimo kwibeshya. Oya, nibyo uri kuvuga se? Nibyo uri kuvuga njyewe ujibu. Ese uragira ngo mvuge? Reka nkubwire wa. Mbwira. Ibyo bishatu bya nzabipfuragura, ibyo byangwa. Nese umugore wari mu bwana? Reka nkubaze. Mbatse. Kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo. Nanjye reka ngusubize. Aha, subiza. Kabiri kane, reka ngusubize. Subiza. Reka nyine nanjye ngusubize. Umve, reka twumvikane. Urumva, nzongera kukubona n'umugore wanjye. Uzajya ugenda umwikoreye nimudashaka. Wamwikoreye. Uzajya ugenda umwikoreye Umve. nimudashaka ko. Nimba ushaka ko twumvikana, sibyo? Ibi bintu byakomeje, nirongera nkakubonana n'umugore wanjye tuzaserera. Duserera Ahubwo iki? noneho Ariko ushinzwe umugore wawe ubundi wajya Oya. umujyana. Reka nkubwire, urumva, njye nzongera kubabonana, urumva, ndekera umugore, umugore ni uwanjye. Wajya umujyana ariko, wajya umujyana. Umve. Mbese ubundi umugore wawe- Naramusabye nawe uri Wabonye ari mwiza se? Wabonye ari mwiza? Atari Ahubwo mwiza nkawe, simushaka ye. uzajya ushaka abagore bafite ubuguru bumeze kuriya, nurangiza wirirwa wenda muri none karitsiye se ngo oya, reka Gakora nkubaze. genda, genda. Reka nkubaze. Mbaza Kuki iki? umujyaho? Reka Kuki nanjye umujyaho? ngusubize. Aha. Ni uko ntamujyaho. Ntabwo umujyaho? Ntabwo mujyaho. Ejo bundi nabonanye muri gukora iki? Byari byari. Umwana wanjye ntiyambwiye. Urimo uravuga cya gihe wari uri kumwe n'umugore wanjye se? Reka Byari, nkubaze. byari nyine. Reka nkubanze uceceke. Umwana wawe yarambwiye, umwana wanjye yarambwiye. Avuga ariko avuga iki? Aho yarambwiye Uwo mwana ngo wawe iyo wawe mvuye mu uvuga rugo. uburimi se? Reka Wawe uvuga nkubaze, uburimi? reka nkubaze. Uzagenda ubanza ubigishe Ceceka ariko, kuvuga. cyangwa duserere njyewe. Ariko duserera iki? Witumbona njyewe. Duserera Ko iki? nubatse urwanjye. None jyewe ntabwo nubatse Wowe urwanjye ushaka no se. kubaka urwanjye, urwawe rwarakunaniye. Nimba wowe rwarakunaniye, jya ureka banarukubakire, ariko ureke kuguma uzane ngo Nibyo ugenderaho. ngo umugore wawe Nibyo ugenderaho. mufite mu bwanwa se? Reka nkubwire. Ehe, Urumva? iki? Nimba udashaka guserera Ubushati bubi. Aha. Iki? Naho wowe bukote. Ngaho ndebera ukuntu Ubushatsi. bumeze. Ngaho ndebera ukuntu umeze. bumeze. Reba ibijisho. Nawe ngo ufite umugore se azakwemera wirirwa umeze gutya, wigenda nk'intama mu muhanda? Nicyo ugendera. Genda se Nicyo nyine. ugendera, kuki yanyemeye? Jya umenya gutanga. Uretse nawe, uretse nimba nawe, akwemera na nyine se genda aranyemera umuzirike. mu Nimba None yarakwemeye, wowe. genda umuzirike umutware. Reka twumvikane, sibyo? Nzongera kukubonana nawe. Ahubwo ndekure. Ajya nkurekure mwiki kwa ubwo ubu ngubu wahita unambura ubu uzi ko None se ubundi ntabwo ndi kukureba? Uri kumbona. Eh, ndakubona nyine. Ntabwo urabona iyindi sura. Iyindi sura Nshobora ni iyihe? kukuyihindura. Ndayizi, iyindi sura yawe nuko udashoboye mu rugo iwawe. Nibyo Iyo ushaka, sura nibyo ndayizi. ugenderaho. Ndayizi. Nibyo ugenderaho. Ndayizi. Reka nkubwire. Uzajye kwa muganga. Oya, reka mbanze Mbere nkubwire. yuko umbwira, uzajye kwa muganga. Buri gihe ngiye mu kazi wisuza neza. Uzakareke nyine, uzakareke. Ubu mbwira Uzakareke. bwaboze. Ako kazi nyine nta kintu kavamo, niyo mpamvu njyewe nitwaza enveloppe hari ikiba kirimo. Ubundi wari bwamfate. Reka nkubwire niko, umwana wanjye wumve ni maneko, byose ababyumva. Aha ibyo muganira byose kuri telefone aho Twavuganye muvugana. ngo iki? Ejo bundi Twavuganye ngo iki? nafunguye telefone yiwe mbona SMS, icyo nicyo Ni cyambabaje. uko utazi kwandika. Uzajye mu ishuri nyine nawe ujye uzandika. Nanjye njye nandika SMS. Nawe ujye wandika. Nzandikira njye. Njye ko nari indaya nkawe. None nimba utari indaya, uriya mugore umumaze iki? Uriya mugore nuwo nasabye. Nimba waramusabye rero, nanjye naramusabye. Nimba yarampaye, ubwo nari namusabye nanjye. Shorera inka zanjye Utazajya zirindwi unzana ahubwo ndazijyana. warasa. Nanjye nzigusaba. None inka zanjye uri kuzipfusha ubusa. Wagiye bakazigusubiza se? Hari izo wazanye mu rugo iwanjye? Ubwo wagenda ukazisabira bakazisubiza. Ngwino tugende, Oya, baziguhe. narakugidura. Ushaka inka cyangwa ushaka umugore? Ushaka inka cyangwa ushaka umugore? Oya, rekura aho Ehe, ngaho. iki? Rekura. Nkurekure he? Urandekura ntundekura? Ngufate he? Urandekura ntundekura? Ngufate he? Ndavuze ngo ndekura. Niwowe uri mu mafuti, niwowe wirwana n'umugore wanjye mu kabari mugasohokana. Reka ngufate Umugore wanjye ntawe namushatse umfashe. atanywa inzoga, ariko warazimunywesheje. Ni uko utari ufite amafaranga yo kuzigura. Nibyo ngibyo. Ni uko utari ufite amafaranga Nibyo yo kuzigura. ngibyo. Nibyo. Nibyo. Papa nayo yari afite yo kuzigura. Inde? None. Inde? Papa we se Ise nawe ntazi azikugura. Namushatse, uriya namushatse ari umuntu ukijijwe. Iyo aba yaranize aba yarawumuguranye, ariko Uramuhindura. yaramuguhaye ngo uzimugure, nawe birakunanira. Oya, ndekura neza, ndekura, ndavuze ngo ndekura. Hanyuma ni Cyangwa tujye mu buyobozi birangire. Mbese ubu aka ni akayobozi se? Ave nyine ngo ubase, reka nkubwire, urumva? Cyangwa tujye mu buyobozi. Gute Ubundi utabyumva? reka twumvikane. Ni uko udafite Reka- amatwi, reka ni uko udafite twumvikane. amatwi. Ubundi abantu b'abagabo babiri batumvikana, ndekura twumvikane. Nanjye Ariko njye ndekura. sinakurekura, uzabaze. None kuki Urumva? utandekura wowe? Nabanje kukugiga. Oya, ndekura. Nanjye- Ndavuze ndekura nyine twumvikane. Nanjye Sibyo? ndekura twumvikane. Ndekura twumvikane nk'umuntu None se aya ni amatwi? Reka. Ndekura nyine. Oya, ninagufata wowe ndabizi ko twakumvikana, kuko wararangiye pe. Nararangiye kandi mpari. Ahubwo ngira Imana. Sanga umugore wanjye utaramwanduje nka biriya bigwara bavuga Ibihe? ngo Ibihe? bya sida. Araba atarayinyanduje ahubwo, kuko nahita nkujidura. Oya, reka nkubwire, reka nkubwire. Usanze ahubwo Reka yarayinyanduje. nkubwire, uriya mugore Nakuze wanjye, urumva, Uriya mugore wawe afite ubuziranenge, ariko ntabwo arwaye sida. Agwara iki? Niwe wayimwanduje. Nahita nkwica. Niwe wayimwanduje. Yaba yarayinyanduje. Reka nyine twumvikane. Iki? Reka twumvikane. Iki? Iki? Umugore wanjye namushatse ari umugore, urumva, None se ushimwa njyewe n'Imana n'abantu. namufashe ari umugabo. Reka, wamufashe ari umugore wanjye. Ehe. Eh, Hanyuma? Hanyuma umugira umugore wawe. Hanyuma? Wakangahe se aho? Hanyuma? Ko abantu umva, karitsiye zose Hanyuma? abagore warabamaze. Hanyuma? Eh, hanyuma iki? Urashaka kubikorera se? Eh. Ntibagendana mu ikofi. Eh, nibyo ngibyo. Ibyo Nibyo utazongera ushingiraho. kubimbwira Nibyo rero. ushingiraho uvuga ngo tujye tubatwara mu ikofi. Niba utazi gufata neza umugore wawe, urumva, nzamugufatira neza nyine. Ariko nta n'uwo nafashe ubundi. Ibyo Apfa, mbwira ni twumvikane ibiki? nyine. Reka Iki twumvikane. twumvikana Wa ni mugabo, iki? wa mugabo, reka twumvikane, urwo rutwe nazarumena. Wowe ni baro nzayishote. Eh, ubwo tuzashotana. Ariko Sawa. twumvikane, Iki urumva? twumvikane Rekura. cyari- Twumvikane, rekura. Aha. Rekura. Nakurekuye. Rekura nyine. Nk'uko wandekuye, nanjye niko nakurekuye. Aha, nibi ngubu ushaka. Nk'uko wandekuye. Niba ushaka, ndekera ipataro, eh? Inki? Ipataro. Iyo se ni ipantaro? N'umukandara. Mvuga ngo nkurekure ubushingwe. Nibyo ngibyo niwe urimo kuzana amakimbirane, urumva? Wowe urimo urayarwanya. Reka Nimba uri twumvikane. kuyarwanya, ngaho ndekura. Oya, reka twumvikane nyine. Iki ariko, iki? Ndetse nakurekura uzabaze utambwiye impamvu umugore wanjye wamugize umugore wawe. Reka nkubwire impamvu nagize umugore wanjye umugore wanjye. Banza Urasa uyimbwire. ni wawe ubundi. Yimbwira, uriya ni Uramufite uwanjye. se? Ni uwanjye. Ubu se ngo uzahari? Yari uwanjye nyine. Kimufite none wowe Ubivuze waramujyanye neza, yari burundu, uwawe, yari burundu. uwawe. Nimba utagishoboye, ntabwo ushyira umugabo nyine. Va mu bagabo. Ubwo bankuyemo. Va mu bagabo. Ubankuyemo. Va mu bagabo. Ubankuyemo. Wowe uri umugabo mbwa. Ngaho wowe uri umugabo murizo. Nibyo urimo Ntabwo kuvuga itagira njyewe. umurizo. Reka twumvikane. Reka nza ngufate neza, ubundi umbwire neza, urumva, umbwire neza, ariko njyewe ndekura, reka ngufate. Kuki Njyewe wumva ndekura. Kuki wumva uko nakurekura wowe umfashe? Si umugabo mugenzi wawe? Ufashe ahantu habi wa, ufashe ahantu ba, ufashe ahantu habi, ndekura. Ngaho reka nkwereke ahantu ufata nawe, ubundi nkwereke. Hehe? Ku mugore wanjye ntabwo nabyibagirwa. Ase niho ku mugore wawe? Nushaka ufate. Umugore wawe se ubundi Ariko muri njyewe reka ndikuremo ndiguhe, ubundi niba ari umugore ushaka. Sinkurekura umugore wanjye utambwiye ko ugiye kumureka, utambwiye ko Ariko ubundi uriya mugore ugenda utambitse amaguru niwe uri kumbwira? Cyangwa hari undi wazanye mushyashya ugiye Kuki kunyereka? yajyamwo? Ayahe maguru Kuki ujyamo? yajyamo? Reka. Reka nkubwire ahubwo, ibi bintu nutabireka urapfuye, urarangiye. Ndapfuye, ndarangiye? Uranyica se? Urapfuye. Uranyica? Urarangiye. Uranyica? Nibyo uzakwica gusa se. Ninde? Sinabonye n'umugore wanuze wa mugabo umwe utuye hepfo hajya. Eba, uri kuvuga uriya mugore w'amacari? Reka. Reka. Wiwe sinabonye se umugezeho? Reka. Abagore Mujye bo mu mushaka mudugudu bose abagore beza. urabamaze, urabamaze. Mbamara mbajyana ahubwo. Twashatse babi rero, reka nkubaze. Ehe. Twashatse babi, ubona batatubereye, uri kuba dutwara. Nese ubundi mubona muberanye? Eh? Niyo mpamvu batwara. Reka nkubwire. Iki? Si macaro uvuze? Nta kintu Wiwe ndi ngo si kuvuga. wamugezeho. Reka, ibi bintu bigiye guhinduka, ngiye gutumiza uwo macaro, nataza tukakuvunira umuheto. Reka oya, reka bijye ahagaragara. Nimba mudashoboye, mureke abantu bashoboye bikorera akazi. Ni wowe ushoboye noneho muri iyi Mureke abantu karitsiye, bashoboye ni wowe bikorera wenyine. akazi. Ni wowe wenyine ushoboye Ubugabo muri iyi bugenda ngo wazanye umugore se, waramuzanye ngo umujyamane mu nzu gusa. Wazi ko Reka- mwibyo reka bisogisi nzikuremo. binyerera, nkareba ukuntu mwujijwe muri iki cyondo. Reka nze nzikuremo maze Ariko ubundi zibona. zikuramo iki? Reka Ntazo nzikuremo. wankuranamo. Ntazo nkuramo. Oya, ntazo wankuranamo. Tugiye kureba umugabo noneho Ntazo nibwa. wankuranamo. Tugiye kureba umugabo Gute? nibwa wowe, urumva? Yenda umugabo Ugira wowe uri imbwa. ku Nimba mugore. mfite abagore b'uyu mudugudu bose, wowe ukaba nta n'umwe ufite, ni uko wabaye imbwa None nyine. nubwo urumva ari ubugabo rero. None? Ni ububwa bubwa. Wigeze ubona ububwa bushaka ubugore? None Ubwo wowe uri imbwa we, reka mubaze. byaranarangiye. Reka nyine nkubwire. Nta kintu wambwira aho Twumvikane. ngaho. Twumvikane. Twumvikane Wa iki? mugabo we. Twumvikane iki? Nuramuka ubonye nkuyemo izi nkweto, nukugaragura hano Nanjye ntazo nakugira wankuranamo. capati. Nanjye ntazo wankuranamo. Tugiye kureba none. Ubwo tugiye kureba. Tugiye kureba. Imbwa n'umugabo. Aha, nzikuremwo. Ukuramo iki ariko? Zikuremo. Ukuramo iki? Reka tubanze twumvikane. Ukuramo iki? Ubundi ikigamijwe ni kimwe. Iki? Kundekera umugore, nta kindi. Ubundi Naho uriya mugore abandi wawe nushaka uzabajye. mwikorere umujyane. Nicyo ushaka kuvuga. Wamujyana Nyungwe, wamujyana muri parike, akajya kubana n'ibisamaro. Ubona uriya ari Reka umugore? twumvikane rero. Twumvikane iki? Ndekera umugore. Umugore wawe namuretse. Reba mu Birumvikana. mifuka yanjye, reba mu ikofi yanjye, reba ahantu hose, nta mugore wawe Ahubwo se arimo. ubwo wagize ngo Ngira ngo iki? Wagize ngo buriya Ngira ngo iki? Wagize ngo buriya indangamuntu yiwe nabuze, si wowe uyifite. Njye ntunga indangamuntu N'indangamuntu yanjye byose ngo mwarabijyanye. Tubijyana he? Tubijyana Murashaka he? kuzankorera iki? Tugukorera Murashaka iki? kuzankorera iki? Iki nyine. Umve nkubwize Uwo ukuri. mutwe wawe urabona hari ikintu wakwikorera? Oya, reka nkubaze, reka Iki, nkubaze, iki. reka nkubaze. Iyo ni ingata se? Ni igiki? Ngo wikoreze. Ni igiki? Ni igiki nyine? Ni igiki? Urabona ari Sobanura. igiki? Urabona ari mayoneze, eh? Urabona ari igiki? Nako ngo ni baro, ngo Oya. ukeneye ko nzayishora. Bara ariko idateretseho ibyo bintu wagira ngo ni injwi. None ibi ngibi ni imihanda. Oya, urareba. Ni kaburimbo. Mba nagasokoje nk'umuntu w'umukristo, ariko wowe Uba wagasokoje nk'umuntu Wowe uri w'umugore, niyo indyarya. mpamvu wabuze umugore. Wowe ubundi uri umugore mu rugo cyangwa uri umugabo? Ubwo urabona rero impamvu Sawa, aca inyuma. warakoze. Impamvu aca inyuma ubwo ni uko ubona mba nasokoje. Mu izina rya Yesu murekurane. Mu izina rya nde? Mu izina rya Yesu. Oya, mu izina rya Yesu, nareka gusambana. Murekurane, Nareka muve mu oya, byo murimo. mumbwirire. Oya, Muvuga- nabireke, Imana, nabireke. murekurane, Muvugabutumwa, mumbwirire uyu mugabo yamaze abagore bo muri karitsiye. Ariko mara abagore mbajyana hehe? Kumurekura Oya, ntibyumvikana. Oya, nawe undebe. Hari umugore ubona muri iyi Egera kote hino yafashe. utancika. Nyine hari umugore Murekurane. rebamo neza, Turi reba. mu Hari bihe umugore bya uri nyuma, kubona. Yesu agiye kugaruka. Rero nimukurikire Imana. Abimenye se ko Ntabwo Yesu agiye iyi naza rwose, naza. Abimenye, Ndebera abimenye. nk'aka kagabo. Waturimbuka Mugarukire wowe. Imana, dore ngiyi intwari ikomeye yabafasha Iyi ngiyi gukurikira. yanaba. Uyu nguyu se ngo abyumve, nguyu nguyu se ngo Abyumve abyumve. se ko wamaze abagore b'abana. Reba, reba ukuntu yamfashe. Ariko ngo ni umugabo, ngo ni umugabo, ngo ni umugabo, ngo ni Yesu umugabo. Kristo agiye kugaruka. Ibyo murimo byose Arabyumva se? mubivemo, Arabyumva? mumukurikire. Mubivemo. Bimubwire. Mubivemo rwose, Umve. mumukurikire Umve. kuko agiye kugaruka. Zuma Vuba aragoye. bidatinze. Zuma N'ubu aragoye. wabona aje Cyane. akanya. Uyu mugabo ukunda abagore Wabona kubi, aje aka reba kanya. ukuntu Ninde yamfashe. abakunda? Ninde Reba ukuntu abakunda? yamfashe. Se wamaze iwanyu. Iby'isi Se wamaze ni iwanyu. Umugore iby'igihe atumye gito, umfata gutya. ni iby'igihe Ni umugore gito. nyine Ntabwo ari abibona. kubibona. Iby'igihe gito, iby'isi, Ni uyu nguyu se? nimurekurane. Ariko umugore wanjye si iby'isi. Oh, ni iby'isi. Oya, Ibyo umugore wanjye si birashira iby'isi. kandi buri wese Umugore wanjye azajya mu ijuru ntabyashira. ku giti Kereka cye. amazwe n'uyu Azabazwa mugabo. ku giti. Kereka amazwe Ntabwo n'uyu mugabo. uzabazwa iby'umwana cyangwa ngo ubazwe iby'umugabo Nabazwa wawe ibyo rero cyangwa ndekure. iby'umugabo Nabazwa wawe. ibyo ndekure. Mureke Oya, buri wese sinakurekura akurikire utambwiye. Imana. Ubundi uwo Yesu yaje uyu munsi akankiza kano N'ubu kagabo. wabona Ariko Yankije kano ahubwo kagabo. se yakunyigije ko Isaha agahita n'isaha. kurimbura, Ntabwo ntuzongere guhura tuzi n'umugore umunsi wanjye. cyangwa igihe, ariko n'isaha mwabona aje. Nikande kure Rero ikintu Mbese nabagiraho inama Musomere, ni uko musomere. mwakurikira Yesu Musomere anekere Kristo umugore. kugira ngo ubwo azaba agarutse tuzibanire mu bwami Uyu se yaba Ariko- yaba Ariko wa mugabo w'umugore, mbabara nyumve, mbabara nyumve. Uyu mugabo w'umugore ari kubona hano harimo umugore. Oya. Nawe se ko amfashe? Reka mbabwire. Nandekure rero. Reka Oya, mbabwire, reka twumvikane, reka reka mbabwire. twumvikane, sibyo? Sibyo? Reka twumvikane. Mureke mbabwire. Sinakurekura udafashe. Oya, nimuceceke mbabwire. Napfuka mumurambike wo Bibiliya. Iyi niyo ndwara Arahire, ikomeye arahire iruta avuge ko ibindi atazongera byose. guhura n'umugore Ibyo wanjye. ndahira ariko ni ibiki uri kumbwira? Pfukama. Umugore wawe ari he? Yesu Kristo nawe Pfukama yaje urahire. kuziga Pfukama icyubahiro urahire. yari afite mu ijuru aza kuducungura. Rero namwe nkwiyumvire rero. nimukurikire N'iki Yesu ngiki? Oya, abanza nanjye unyumve. Oya, reka Ni njye wabanje. mbabwire, reka Banza mbabwire. nimubwire ko ugiye kunekera umugore bite birangiye. Ahubwo ubundi uwo mugore ari he? Ubundi ibyo muri gupfa ko ari iby'igihe gito, ko n'ubundi Yesu Kristo ntubaje nta icyo wakoze cyose, ibyo waruhiye muri iyi si nta na kimwe wajyana. Cyane. Rero icyo nababwira, nimukurikire Yesu Ariko Kristo. simbyumva kuntu umugore wanjye Ibyo namusiga murimo byose naramukoye inka mubireke. zanjye zirindwi nkazishorera Rero z'inyana. uno mugabo nimba yanze kunyumva, akaba yanze gukurikira uwo Yesu Kristo, Ave twumvikane. ubwo rero Kristo, umwami umukandara wawe wacu nanjye ugiye ndawujyana. kugaruka. Oya, nanjye najyana, umve, we Yesu ubukandara. Dore ngiyi Iki intwari gitwe ndakijyana, ikomeye. iki Iyi intwari ngiki. ikomeye, Reka Bibiliya nyijyane nziza. ubibone. Nimba nawe urajyana igitwe, ariko iki kibaro Intwaro nziza nanjye ikomeye, ndakijyana. nimurekurane ubaha Yesu Kristo, kuko nawe yemeye gusiga icyubahiro yari afite mu ijuru n'ubwiza aza kuducungura. Ariko yaravuze ngo nimunkurikire byose muzabibona ku bwa Yesu Kristo. Ngo abyumve se, ngo abyumve. Oya, Ubyumve se ahubwo nimubyumve wowe. kuko ibi Ngaho ndekura byose mwe. ibi byose turi kwiruka nabyo. We tubwire ijambo ry'Imana pe, unadusengere, ngenda murekuye ariko Reka mbabwire. ariko nurangiza gusenga Yesu Kristo yaravuze ndamufata ngo kereka ninuzuzwa kugira n'umwuka. ngo umukurikire Ahubwo neza. ngiye ngiye gusaba imbaraga, Ureke ubundi nze ubutunzi ngufate bwawe, nkwereke. ureke Oya. abana bawe, usige umugore wawe, ubundi ukurikire Yesu. Siga uwo mugore sha. Uzabaza Ibintu musigana nawe se, byose namusigana mubisige, n'imbwa nkawe. Ubwo nanjye mubisige. ndamusiga, nanjye Mu ndamusiga. izina rya Yesu. Dore iyi niyo ntwari ikomeye iruta ibindi bintu byose. Iyo wayisunze Bibiliya nziza, byose urabishobora kubera Yesu Kristo. Uno mugabo se ngo azabyumve? Ahubwo Sinasomaga rero, Bibiliya mureke utarangira ku mbasengere, mugore, mureke ariko ubu ibibazo mbasengere, byaracanze, kugira ngo imyuka biracanga mibi kubera yose umugore wanjye ibavemo. wamujyanye, singisoma Bibiliya. Imyuka mibi yose irabava kubera izina rya Yesu rikomeye rifite imbaraga. Wasanga nuriya mugore ari umwuka mubi. Reka Nimureke dusenge. dusenge, byose n'ubundi bizashira. Yesu Amena, nagaruka. amena, bizashira uyu mugabo andekere umugore. Bizashira, mureke, bizashira, ndagize. Tumusanganire tufite imbaraga Imana yamfashije ubundi ako kagore kawe nkakareka. Hariya- ibyo ubundi twigiraga kuki byose nabaye imbata bizajya yako? birangira Yesu Kariya nagaruka. katashinga. Ariko uremeye noneho kumujyaho? Inde? Urabyemeye? Inde? Urabyemeye? Inde? Reka ngo Mureke asenge. mbasengere. Reka ngo asenge. Data Simpumuriza mwiza, utancika. turagushimye, turaguhimbaje. Sinahumiriza utancika. Weretse aba bene data mana bari gupfa iby'isi, ariko ndakwinginze ngo ukomeze ubafashe, ubarinde imbaraga y'umwanzi Satani, ahubwo bagukurikire bishimye, banezerewe, maze kwereza tuzibanire mu bwami bwo mu ijuru. Amena. Nibyo ngusabye nizeye, kandi nzi neza yuko byose ubishoboye, mu izina rya Yesu. Ongeraho ngo aka kagabo Amena. kagende. Oya. Ibyo wari Imbere kubyongeraho. Oya, imbere y'Imana nta gusebanya guhaba, wapi. Oya, ariko Ahubwo imbere babyumve y'Imana se, si umwumva, mugenzi si umwumva. wawe umubona yuko ari nkawe. Nimba yanze kumvira Ari Imana, mugenzi ubwo azumvirane. Ibyo mvuze nibyo, ibyo mvuze nibyo. Aka kagabo ni akabwira. Yesu yaravuze ngo Reka nkubwire, mukunde mubwiriza muto. bagenzi banyu nk'uko namwe Umve, uyu mwikunda. mugabo Hari nawe. n'umupasiteri yavuze ngo bwira mugenzi wawe ngo singiye iwawe. Oya. Oya, yarabeshye, sinkubwira ngo Yesu nakabwa. Kristo yaravuze Yumvira amagambo ngo, kagenderaho. mukunde Yumvire. bagenzi banjye babanyu nk'uko namwe mwikunda. Cyane. Ubwo rero.